Baba John we. Bite se? Umeze bite? Poa poa musaza. No ndagase. Ubwo izi ndirimbo yasohotse? Nayo nzi. Ayo uzi? Ndabizi ntabwo ujya ubura indirimbo nshyashya. Sérieux? Cyane, ndabizi ntabwo. Bahita muki? Bayita Igare. Igare? Eh. Se ndagafitemo hano. Ntabwo wayiba. Kereka niba ari za zindi uririmba baguhaye. Hano irimo wangu. Yabyine. Kick music. Kata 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 tuve mu gikari. Papa wanjye yampaye igare, wanjye ndiryaho umunyenga, niba nawe uzi kunyonga. Umva sha. Urabyina nk'ikibugu. Ikibuga. Urabyina nk'ikibugu pe. Ariko nagerageza irindi rimwe. Aya. Rimwe. Ntabwo mbibashije. Gerageza turebe. Ariko si ibyo kubyina nk'ikibugu rwose. Ndebe nunanirwa ndaguheka, yes, nima n'umunyenga upfa kuba uzi gutwara, cungana na fera amanuka. Usibye kuba wenda bagushyira mu ishyamba yo gukurura ba mukerarugendo, rwakurura abakiriya bakaza muri. Ariko njyewe uzi ko nabyinnye abazungu bose bakaza. Abazungu? Eh. Kanari bandi bo mu nzu y'iwanyu. Oye, ikibazo ni kimwe. Njyewe nshobora kubyina ino karitsiye yose ikaza. Ikaza. Upfa kuba uzi gutwara, Nawe tubyine neza. cungana na fera amanuka. Ntabwo nabibasha. Sawa. Yakoze kubyina nk'ikibugu. Ndabona umeze nk'ikibugu kiri mu nzu kiri hose hafi. Mu nzu ki? Ntabwo wabasha kubyina. Se ziriya n'imbyino uri kubyina? Sawa, ntacyo. Cyangwa uri kubyinira ikigage? Ikigage. Ese ntabwo nari ngushimishije? Shimisha. Ngushimishije. Uzi uburakari nta nubwo bamaze kugera. Ah, Babu na John. Ah, Fisto. Bimeze bite? Bite? Cyane, sawa. Nese kuza unyisuhurizwa bimeze bite? Isa. Ni sawa nyine. Uretse ko mbona mwaka. Vuga ikikugenza, abanyamagambo man. Sinzi, ndetse ko mbabonye nkaba nshaka kubasuhuza. Ehe, Neza. uretse gatoya kudusuhuza. Sha Fisto, wabagaye. Imaze iminsi subizi ko nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda yavuze ngo twangire imirimo. Mirimo. Imirimo. Usigaye bakora iki? Asigaye yiba. Nsigaye ncuruza avoka. Voka. Voka. Cyarasa nka. Nsigaye nicuruza. Umva se wakadage, ufite voka ziryoshye se? Voka. Zirimo mayonnaise na bureba na Cerelac. Voka Mbese umeze mfite. nk'ubirya koko. Ariko uno mwana afite n'uruhu rutoshye. Ufite voka ziryoshye? Zirimo mayonnaise na bureba na Cerelac. Voka mfite. Ariko uru ni urwandiko. Sawa nyine. Ariko ngo ufite voka ziryoshye? Eh. Ariko voka ziryoshye iki sha? Hakose ko mbona umutangiye no kunywa utemeze Aya bite? umuhate. Wazanye isura iharaze nk'umupira wa karere. Cyakora ntabwo ubeshya. Wakumvise aka. Ariko wambaye isengeri nziza wangu. Kuno kaba kanya ngo ufite isura iharaze nk'umupira wa karere. Ubwo se ufite imeze? Aya, uno mwana urabona icyangwa bariho ariko. Nabizi se. None se uyu musatsi umva ashaka Uretse se ko ari ibyo aba yatiye, ibyango aba afite. None se izo voka urazizana? Uretse murashaka kugura? Yes. Mwana, mu rugo twatetse n'ibijumba. Sibe kuzana za zindi zimeze nk'abagira ngo ni umutero. Ntabwo twe tuje kunywa umutero, turagiye kurya voka. Uretse ubwo voka zirimo mayonnaise Turya na voka bureba na z'iki? Cerelac. Z'imitsima peti. Akagenda. Amaye. Ngaho genda. Narebe kanjye kuzizana mbaco nigire gucuruza. Banka sha. Shisheni peti. Basaza, za voka nazizanye. Wazizanye se? Nazizanye sha. Baba we. Izi voka. Sha, ni umugende. Zirimo mayonnaise na bureba na Cerelac sha. Izi voka. Ariko mba sha peti. Njyewe urabizi mu bintu bya mbere nkunda ni voka. Ndabizi. Ndasangamo amazi. Amazi ya hehe? Wari warya Njye igipfunsi? nusanga amazi njye nunyishyure. Nusanga harimo amazi nunyishyure. Ahara, Njye tuza. ndabikwizeye. Ndabikwizeye. Ngo nangahe se? Voka imwe. Eh. Ni amafaranga 300. 300. Gusa harimo n'iki? 300 se ziba 300, 200 tuyakurimo ni 100. Voka zirimo mayonnaise na bureba na Umva Cerelac. shaka abanyamagambo. Amafaranga 300. Ubwo niba niba voka mudafite mu byoroheje. Ubwo niba voka ari 300, twe ni 100. Uriho amafaranga 200. Amafaranga 300. Uretse gatoya. Ubwo mumbwire mwebwe. Cyangwa n'amavuta yo kugaruka. Uretse gato Ndabakopa peti. 100 ntareba. Ubwo se ubwo amafaranga agera mu mucuruzi akamuvamo, reka reka, ubwo se ibyo bintu bishoboka? Ariko amafaranga y'u Rwanda Yamugeze mu aravuna, ntoki. Peti. Yamugeze mu Urumva ntoki. sana. Ahubwo mureke mbakope irindi 100. Ubwo ngubwo ubwo rero zino voka ze niba zibishye wabo. Ntabwo zibishye. Ntacyo, ubwo iryo jana ridukopye ariko twumvikane. Murarinyishyura sangahe se? Nimugoroba, nimugoroba. Sangahe nyine, mumbwire isaha. Ubwo ni saa 12 wangu. Saa 11:59 amasegonda 59 ndaba mbageze umutanyishyura. Agererwa mukera muratubyaza izo saha zose, urabibwirwa n'iki niba tuba twaya Mujye twaya? mumenya ko umuntu aba akeneye kurya niba umuntu aba yobeye intara agahanga. Ngaho genda sha, ngaho genda. Mutanyishyura mwese ndabakoma. Ngaho genda. Mwese. Ngaho genda. Nigendere sha. Ase si umutero? Umutero se wahe? Mutanyishyura mwese ndabakoma. Cyangwa se ubu bosi wanjye ubwo yatetse inyama uyu munsi arangurira ibijumba, ariko ba karyasi twaragowe. Nzarya ibijumba, bariye inyama, nteke inkoko, ndya ibijumba. Ariko bosi wamureke. Ariko mana naragowe, imbesire z'ibikozi by'iki gihe ubu nk'iki kigiye ko. Noneho ndakirukana ndakabise ndagikata. We Karame boss. Akusi ibikozi. Wa mbesire ndaguhemba cyangwa ntabwo nguhemba? Boss narinje hano ngaha. Nari nicaye hano ariko nta hantu naringiye. Warugiye hehe se ubu ngo? Ubundi mbere na mbere wanshyuhiza amazi yo koga. Ayo koga boss narageje no muri douche ntabwo uroga. None se ubu ko wateguye ibiryo bitagira voka? Voka boss narimenyereye ko voka zirya abakozi nari nzi ko n'abakozi Ibikozi. Turashaka voka. Voka ari hepfo hari umujamanzi. Nizunguza ariko afite voka. Ninyikuzanira ushobora guhita unyongera Ega nicyo ngukundira. Ubu uzahana ibintu bira ariko boss turayisangira. Ubushize kutangaruriye. Kutangaruriye? Boss amafaranga yawe narayazanye nanjye sinzi nimba mfite gatunzi nyiba nayashyize hariya mu cyumba nge ngarutse ndayabura boss nimba atari we ntabwo ari we wayibye ariko boss nanjye sinzi aho yagiye nyihanganira. Ubu ni sangahe? Boss ushobora kuba zibura ibi iminota 2 uhita unzana voka. Voka zonyine. Voka zonyine. Ariko boss wihangane tuzisangire umeho n'igi. We gira vuba ko ari ibyo ukora. Boss iriya myumbati naguze ntabwo nayirira utamaye na voka. Ako se uyu munsi ndaguha akaguru. Boss reka boss turi inshuti. We genda reka nzizana vuba vuba. Nditwara neza nzagura amafaranga yo kwiyogoshesha. Amafaranga yabuze ndagaswe. Yamane gana ku byo mbanze n'uyu mwaka. No munsi n'abaganga ziragatuga amazi. Ndabona ari danje. Izuba ryanyoteyeho ryandingiyeho. Byakomeye. Yes G. Salama boss. Voka nangahe? Voka? Voka ni amafaranga 300. 300? Ah nawe katura. 300. Katura. Ubundi se ubundi uzivoka ziraryoha. Izi voka? Izi voka zirimo mayonnaise na beurre blanc na gato. Nari mfite mayonnaise na beurre blanc gusa. Izi voka ziraryoshye. Izi voka ziraryoshye boss. Izi voka. Cyangwa ni umugeni. Nakareka izi voka ziraryoshye. Ahubwo se twara ubu ngubu ko niwacu batetse imyumbati. Ahubwo se twara izingaro, twara zingaro. Twara ebyiri ngoye 300. Amafaranga 600 niyo uri buntu. 600? Ariko ko uri umukiriya nagukatira imwe nkayigwa kuri 200. Nitsanga zitaryoshye. Izi voka ziraryoshye ndabizi neza. Izi voka zanjye ngiye ziraryoshye. Urapfa kabiri ku munsi. Urapfa kabiri se njya hehe? Ivoka zanjye ziraryoshye ngenda ziyuzeye. Nitsanga zitaryoshye ariko ushobora ufite ibibazo. Nta kibazo boss, nta kibazo. Ngo yanomye voka. Icyama bakamiza ibishi. Nkareba ko azireka nkazirira. Sha ndazirya. Umunsi ndabona atakomeye. Nabonye za voka nzigeze. Ah boss. We zunguzaye. Karame boss. Voka uri kugurisha angahe? Voka se? Voka ni amafaranga 300 imwe gusa. Angahe? 300. 300 se waranguye? Ko mbizi ko nawe ku giti nta giti wanyu mugira. Izi ngizi aba arizo wibye mu baturanyi. Izi voka waranguye? Mba nibye mu baturanyi se nazibye iki? Kandi dore rero abantu bo muri karya rugo bazifumbije iki? Bafite amagambo. Wambe siri taxi bakunyita karya rugo urabona nambaye nka karya rugo. Karya rugo agira icyapa ku mutwe. Wowe ndakuza ahantu ukora uko kwa mukiri wari haruguru wowe. Ngenda baza abakuze mu rugo mukunda mayonnaise. Gabanya amagambo umbwire voka igiciro. Kandi voka zanjye zirimo mayonnaise na beurre blanc. Uko se mubikunda se? Wazifumbije iki? Wazifumbije iki? Wazifumbije mayonnaise na beurre blanc byari bya. Iyo ni ifumbire. Iyo ni ifumbire nye. Nambe siri dasiba komera. Kimwe na amafaranga 300. Ahubwo ziranaryoshye. Ushaka ibintu byo kuza muzana ivogo ngo nizo mba ni. Iyo kumvira hiri. Kumvira usa iki ni ikigage usogongera ngo bawumva. Tugomba gusogongera ku bintu byose. Tugomba gusogongera. Vuka se ni ikigage. Vuka ni ikigagera. Ubwo we gura voka, boss ndabizi wawe yanakwirukana wowe uzanye n'ibintu byo kumushyira voka zibisi. Voka zanjye ziraryoshye ndabizi. Gabanya amagambo ndumva utangiye kunsera. Izi voka ninzijyana boss aranyongeza umushahara cyangwa usanga. Izi voka ubwo leta ukubakana byo kukongeza no kubakana. Ibyo si byo mba nkubajije. Iyo nkubajije kunyongera umushahara simba nkubwiye gukora. Ngiye kubera kuntu ziryoshye nyine agomba no kwitaho ko. Nawe ukuramo. Ntabwo yakuramo, nawe ukuramo ngiye uze kugaruka undebe. Uyu mushinga wawigiye he? Mushinga nawe ugiye he? Subize ko nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda avuze ngo twishingire imirimo. Nawe uhitamo umurimo wo kwishingira avoka cyangwa ugasanga avoka. Ndasanga avoka. Umukozi wo mu rugo ndabona. Bose babwimye amafaranga yo kwiyogoshesha reba ibisatsi ufite. Namuzana ibintu by'ibigambo aha ngaha mwebwe. Wowe rero uri kura mu rugo. Izo eshatu ngiye kuguha amafaranga 500. Voka imwe ni 300 ukama 500. Wambe sire ndazijyanira ubuntu. Kamanze ndeba no mafaranga. Abantu bakora mu rugo ndabazi mamune afite menshi. Reba ibyo bintu tusubije. Ushaka kunyama amafaranga ushaka kumena ngi. Harya ngo voka ni turuwa. Amafaranga 300. Ariko kubera wenyine wowe ukora no mu rugo nakugabanyiriza nawe ukabona igawe. Ahubwo se ngurangira akazi ko mu rugo. Akazi ko wowe nyikubona nabonye ushoboye kuba zamu. Nshobora kukugira zamu waho nkorera ukajya urya ibijumba nkarya umuceri. Izo voka ngiye ziranunze. Uvuka imwe 300 ahubwo gura vuba. Wowe uzana ibintu by'ibyo ngibyo byiki? Wowe wansebeje, nta nubwo izi voka zawe nazigura, jyana ibyawe. Nazigura? Jyana. Bose nawe byakubaho. Bose nawe byakubaho. Jyana ibyawe. Bose nawe nubwo ugura intoryi se. Uri kumbwira ngo ngwe? Ntabwo ugura intoryi ko Intoryi se mu rugo turya intoryi. Intoryi ndazicuruza. Nta n'inyanya mwagura se? Inyanya tuzishaka. Nazo Twebwe turya ndazicuruza sauce hano. tomate, salsa. Nta na karoti se? Mbese ubu Nazo ndashaka kugurisha ndazicuruza. ibyo natayibajije. Nta n'imboga za dodo nazo ndazicuruza. Umunwa ufite ntabwo wagenda utakugurira. Bose igura nyine. Ariko izi voka mo imbere hashobora kuba harimo amagambo. Izi voka njye menshi. ziraryoshye Kuko n'uzicuruza afite amagambo. Amagambo. None se ubwo waba umucuruzi wowe nta magambo ufite. Izi voka ziraryoshye njye ndazizeye neza. N'inyuma hanyura ntabwo ntibusangemo ikiro cy'amagambo. Yimanyiro we ntusanga kirimo amagambo, njye ntunyishyura. Uzana ibintu nk'ibyo ngibyo. Voka zanjye ziraryoshye njye ndazizeye, ukaza ushaka ibintu byo kuza ukawoga. Bose ashobora Ubwo uri gushaka kumura n'ugurukiriza voka shawe mba nkubona bashaka no kuzibona kubona. Ariko nubwo nkwishyuye reka nkubwire. Njye voka zanjye ziraryoshye. Nyine nubwo nkwishyuye. Voka zanjye ziraryoshye. Mu bucuruzi bwawe, mu bantu bose ushobora kuba umuha voka n'imbere ikibuto cyayo kiriho ikiro cy'amagambo, igishishwa cyayo kirutwa no gusebanya ugira. Wowe uretse wumve imbese ariko nyijyanye ngasanga ibi nshobora kuza nkayikurisha yose n'ikibuto nta na kimwe nsigaje inyuma. Ugenda. None nshobora kuzaguteza boss yawe kuza kugura ukashaka no kubona ukashaka. Komeza. Ako ino mbesire natumye voka nimba nayitumye kujya kubaza. Nimba nayitumye kujya he? Boss w'igihugu naje. Ase bundi wowe wambesire we. Kandi uranani. Boss reka nkubwire ikintu byagenze. Nagiye hariya hepfo nzenguruka karitsiye nkajya nkata amakorosi nkaho ndi muri feruje. Nagutumye gutembera cyangwa kujya kubaza? Oya si ugutembera, wantumye voka iryoshye iyo nzanye. Ushobora kuyirya ugahita unyongeza umushahara. Bambwiye ko nuyirya urankubira kane. Se boss urabikora mbere yo kuyimanyura? Mbere yo kwinjira mu nzu yanjye banza umanyure voka hano uzanye ndebe. Voka yagiye kukwiriza imihanda ubarenze. Boss ndabizi nawe ukunda voka, ubu uragira ngo uyirye itaranagera ku meza. Boss ukunda voka pe? Ukunda voka. Ase sha iyo voka uzanye iyo ni sebe. Reka nyimanyure ntabwo irarangira ariko ko utangiye kuyita. Ese ko nagutumye voka nagutumye ibigage? Cyangwa nagutumye umutero? Cha boss aranyishe no kuri kwimana. Ndebero ndi wa kandi wenda ndakwirukana. Reba dore inda yacu uko kimeze. Amazi unzaniye nagutumye igishanga cya kundeba. Reka kuvuga ngo ino voka amazi ubwo ino voka wagiye kuzana Nyabarongo. Ino voka ishobora kubiroza. Gatsindwe n'agasaniroze kandi wacana we urananiye. Boss yireke ndayiri. Bundi rurutwi ibi bisatsi byabirimo bundi waba ufite ubuhe bwenge. Boss reka umusatsi ni w'abarasita. Nese nawe uri rasita. Boss ihangane. Wambesera. Ngahajya. Ubundi se bakunze bya gute ko ngo mfite umusatsi wari ubwo ujya umemba. Amezi 3 yose maze utamemba ngo nawe kutatashye. Se wowe ufite voka isa nk'iyanjye twaguriye hamwe. Jihorere sha. Hano hepfo hari akadage. Reba voka ka Maedo. Iyo ni voka yaguhaye. Iyi ni voka yamaye. Yewe wabiretsera. Bose aranyirukanye na matura yanjye yanguriye atayimye. Nuko utazi njyewe nari ngiye kwirira imyumbati home ariko irananiye. Fasha nitugerayo turuwasa zanjye azime. Ko nabonye ari boga arashobora ngiye guhita nyire. Ntabwo yazi kwiba. Niwe uzamuka n'umutero ma. Reka sha. Ariko mwihore. Ndamwica umuntu. Noneho baranyishe. No. Ni voka doye cyangwa n'umutero. Ni voka doye cyangwa n'umutero. Ntabwo ari zanjye. Ntabwo ari No.